Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati, ndababwira ukuri, kwinjira mu ngoma y'ijuru biraruhije ku mukungu. Kuko nongere mbibabwire, byoroheye ingamiya guca mu mwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'ijuru. Abigishwa bumvise ayo magambo baratangara cyane, barabaza bati, ninde ubasha kurokoka? Yesu arabitegereza maze arababwira ati, ku bantu ntibishoboka ariko ku Mana byose birashoboka. Nuko Petero araterura aramubwira ati, nkatwe kuyaretse byose tukagukurikira tuzamera dute? Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri, mwebwe mwankurikiye, igihe byose bizavugururwa, igihe umwana w'umuntu azaba aganje ku ntebe y'ikuzo, namwe muzicara ku ntebe 12 mutegeka imiryango 12 ya Isiraheli. N'umuntu wese uzaba yararetse amazu cyangwa abavandimwe cyangwa bashiki be cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa isambu ye abituye n'izina ryanjye azabisubizwa inshuro 100 kandi azatunga ubugingo bw'iteka. Benshi mu ba mbere bazaba nyuma, na benshi mu ba nyuma bazaba ba mbere. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Makuru yanyu. Dushimiye Imana ko ari meza, dusabire n'abari mu ngorane bashobora yenda gutanga igisubizo gitandukanye n'icyo. Kuzirikana amasomo atagatifu uyu munsi, sanze umuntu yabumbira muri interuro, ijuru si igipindi, ijuru ntabwo ari igipindi, ijuru si igipindi, duharanire kuzaritaha. Rusigi pindi duharanire kuzaritaha. Sigi pindi si ikinyoma, ntabwo ari ibintu bagiye ngo batubeshye. Mani turema ntabwo yarigamije kutubeshya, kuko nita turema ntitwari kubimenya, nta nicyo twari kwitwara. Kristo yeza kuzwa, hari icyo twari kwitwara? Se twari kubibwirwa n'iki se ko twari kuba tutari? Kwa Yesu Kristo avuga ati, ngiye kubategurira imyanya, nzagaruka mbajyane. Nuko haraho azatujyana nyine. Ena ntidushaka kuhaba ahantu nk'i Kigali, nko muri Amerika nka hehe, ariko uburyo yifuza ko tubaho nyuma y'ubu buzima yarabuteganyije. Mu buzima bumusingiza, mu buzima bw'ibyishimo, mu buzima bw'ihirwe, aho nta uhejwe, aho abato n'abakuru twese tuzaba turi kuri high table. Birumvikana bitewe n'uko twitwaye hano ku isi, nta muvumbyi uzaba uhari mu ijuru, nta muvumbyi, twese tuzaba turi abatumirwa. Si n'abatumirwa gusa, ubwo abana bo mu rugo bazi naho byose biri, bavuna umuheha bakiyongeza cyangwa bakongezwa undi. Ntabwo rero ari igipindi. Kubera iki ndimo mbitindaho? Ni uko yo teze amatwi abantu benshi cyangwa si bamwe muri iki gihe, umwihariko bamwe mu bajene, ntabwo nzi aho babikuye ko ubuzima bwa hano ku isi Imana impi byanjye bibi nenge kuvuga ngo nkura w'akagabane kanjye nkiri hano ku isi, ibyo byo mu ijuru ni injuga z'abamisiyoneri, ni ibipindi by'abapadiri, ntabwo ari byo. Nta n'akanyuguti na kamwe, nta mupadiri n'umwe nzi wagize uruhare mu kwandika kanyuguti na kamwe mu byanditse muri Bibiliya, nta musenyeri n'umwe wabyanditse. Ibitabo bya nyuma bya Bibiliya ni inyandiko za Yohani, Yohani intumwa, zanditswe ahagana hagati y'umwaka wa 1990 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo.
kiliziya uko yubatse uko ngo uko yari tarabaho nyani magambo nta mwepiskopi nkuko tubafite ubu waruriho abasimbura b'intumwa bari batarajya mu nshinga nkuko tubifite ubu nta wabyanditse rero ijambo ry'Imana ni rinyabuzima ni rinyabushobozi ibyo ritubwira ni ukuri bati nono harimo ibibeshyanyo ntabwo ari ibibeshyanyo nibitanditse mu buryo bufatika bugaragara byanditse mu mvugo shusho n'abanyarwanda baravuga ngo umugano uganiki akariho ikintu cyanditse mu mvugo shusho rero ntigihinduka ikinyoma nibyo koko ari texte zanditse mu mvugo shusho zifite ibishusho zishushanya ibyo zita ibitavugwa ahubwo zishushanya ibirenze ibivugwa kora umuntu aguciriye amarenga ntaba kubeshye kriseza kuzwe umuntu yaguciriye amarenga abakubeshye umuntu yakubwije imvugo ituma ubyumva we bireba wo bitareba akabakora ibye abakubeshye aha ijuru ntabwo ari gipinde Yesu Kristo avuga ati nyabuneka ijuru ni nk'ubukungu buhishe umuntu akwiye gushakisha amanywa nijoro ntabwo ababeshya none uhageze nawe avuga ati rero mbabwize ukuri nongere mbibabwira byoroheye ingamiya guca mu mwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'ijuru aho hantu nyine uwo mukungu asabwa kujya harahari ariko akavuga ati ntabwo byoroshye iyo twigize banini iyo twumva ko tudakeneye Imana iyo twumva turi abakungu munashobora gutekereza ko ari umukungu ntacyo afite ntacyo ariho bitewe n'inzozi afite uko zireshya bitewe nuko yakuze akabigeranya n'ibyo afite ubu mukungu ni umuntu meze ute rero byanditswe bitagatifu bivuga nkuko ijambo ry'Imana ryabikarukagaho ejo ntabwo nyagasani afitanye ikibazo n'abakungu cyangwa se ashaka kubarwanya nta nubwo atubuza gushaka ibintu nta nubwo atubuza gushaka imitungo nta nubwo atubuza kugira amafaranga oya barumu mutagatifu tudakora ntakarye ariko icyo atubuza ni iki ni ugushaka ibintu nabi duheza Imana duheza abantu twicamo ubuntu n'ubumuntu nanze kuvuga ngo duhinduka nk'inyamaswa kandi dutwarwa n'ubwikunde muti iyo tubishatse neza se nonone umukungu uzagorwa no kwinjira mu ngoma y'ijuru ni wa wundi ubyizirikaho akibagirwa icyo nyagasani yabimuhereye uti nyagasani se yabimuhereye iki kumukuza kumusingiza kunga ubumwe nawe kugira uruhare kugira ngo ingoma y'Imana yamamare kandi yamamazwe gufasha abakene bamukikije gutuma isi iba nziza kurusha uko yayisanze no gutuma ibibi bigabanuka ahubwo hakiyongera ibyiza kungu bwawe cyo nyagasani yabuguhereye si we wenyine nanye kuvuga ngo nukugira ngo nabandi baryeho kubyanze bikunze ntuteze kurara mu byumba bibiri icyarimwe ntuteze kugenda mu modoka ebyiri icyarimwe igihe imwe uri mugenda nimba ufite ebyiri nimba uri mugenda muri imwe byanze bikunze hari iparitse niba uri mu cyumba kimwe hari icyo utarimo niba uri munywa urya avoka ntabwo urimo nk'ubushera ibaze gusomeza avoka n'ubushera nimba uri murya amagi ntabwo urimo uyarisha brochette no mu byo ufite igihe hari icyo uri murya hari icyo utari murya Kristo Yesu akuzwe icyo utari murya rero icyo utari mukoresha ubanze urebe neza niba nta wasenze nyagasani nta wavuze ati dawe uri mu ijuru ifungure dutungure iduhe none hanyuma nyagasani akagutuma yenda ntutumike niho ikibazo cyabakire ntabwo uzambara ikanzu n'ipantaro n'ijipi icyarimwe ntabwo uzambara imiguru icumi
y'inkweto icyarimwe. Byanze bikunze hari ibyo ufite nyagasani yaguhaye ngo uzageze no ku bandi. Umukunguro wizirika ku bintu wo nguwe ijuru nta nubwo azaribona kuri status. No, nta icyo giye azagerageza ku down loading internet yange. Ayizabihari. Kungu wizirika ku bintu niwe ubabaza nyagasani. Ubukungu nyakuri rero tubusange muri Yesu Kristo. Ni na uduha n'ubwo bukungu bwo ku isi kugira ngo tubikoreshe mu izina rye kandi mu ikuzo rye. Abigishwa ngo bumvise ayo magambo baratangara cyane, barabaza bati yewe birakomeye, raporo ni nkaje kwa bato bavuga bya bintu ntibyoroshye. Bati ku bantu birarushyije, ariko ku mana bigize bite? Birashoboka. Niyo mpamvu muri hano muri iki gitondo, niyo mpamvu hari abakurikiye kuri radio cyangwa se kuri televiziyo, kubera ko hari inyota, icyo cyifuzo cyo gushaka Imana, Imana yashyize mu mutima wacu. Ntabwo ari ibintu byiza, ariko niyo byaba byizanye byose si ukuvuga ko ari bibi. Ntabwo se urajya mu ntanzi z'urugo ngo asange uruboga rwimejeje, urarutema se? Niyo rwaba rwarizanye, kuki se rwizanye nyine? Kuki byizanye? Kuki atari ibindi byizanye? Harya ubundi ubwo ibyizanye byose biba ari bibi? Kuki Imana yashyize icyo gitekerezo karemano, icyo gitekerezo mu mutima wawe cyo kuyishaka, cyo kuyikuza? Yewe n'abantu batazi batigeze bamenya ivanjiri, icyo cyifuzo cyo gushaka Imana, Imana yakibaremanye mu mutima, yabaremye kiri mu mutima wawe. Twaremwe mu ishusho y'Imana nyine. Kuki yihunza no gukora ibitandukanye nabyo? Ni ukubuzasanya n'umugambi w'urukundo rwayo. N'abantu batamenye ivanjiri ya Yesu Kristo mu mutima wabo, baramutse bibwije ukuri, bazi ko Imana hari ubasumbye, hari ubarenze. Bavuga ko n'abakurambere bacu b'Abanyarwanda, na mbere yo guhura n'ivanjiri, batwitaga amazina arimo Imana, kandi bakavuga bati nyuma y'ubu buzima umuntu witwaye neza mu birunga byazimye niho azaruhukira, uwitwaye nabi ibirunga byaka bizamutwika koko. Iyo notion yose yavuye hehe? Nimba atari Imana yashyize icyo gitekerezo, nimba atari Imana yagishyize mu mutima w'umuntu. Abanyakoreni n'abanyatene n'abandi, ngo Pawulo arababwira ngo no Imana murayizi, ngo batekereje Imana zose bagenda bazubakira intambiro. Bageze ahantu baravuga bati ariko ubu nta mana twibagiwe, ngo bakuru utambiro barwitirira Imana itazwi. Kristo Yesu akuzwe. Pawulo arababwira ati ingiyi rero mwayubewe, niyo nje kubabwira Yesu Kristo umwami wacu. Nimuharanire ubugingo, utazizirika ku by'isi akayikomeraho na wazazuka, ngo bageze ku izuka ry'abapfuye batari ku byongo ibyo byuzabitubwirejo, banga kwemera. Twebwe rero ntitubabahakanye. Nimba ijambo ry'Imana ritubwira guharanira ubugingo bw'iteka tukabuhuka ku by'isi, ntibituze Imana, tukabishaka bitatubujije Imana, tukabikoresha bitatubujije Imana, dufite inyota y'ubugingo ngo ntacyo tuzabura. Abandi bati ariko yego umuntu yabyumva, ariko byibura yego umuntu yashonje kera, byibura umuntu akabanza akarya. Yesu Kristo tuzankurikira, ibyo azahasiga nzabimuha kari ijana. Cyakora ndi umuhamya wabyo, paruwase ngiyemo baranyakira, bampa icyumba, bampa ibyo kurya. Kristo Yesu akuzwe. Nube mukanya ndajya mu Ruhengeri kandi barangaburira. Icyo nshaka kubabwira ni iki? Gukurikira Imana si uguhomba. Oya, tube maso, twongere tugaruke ku cy'ingenzi. Nyagasani adushaka, aratwifuzaho iki? Aratwifuzaho ko twongera tukamwizirikaho. Ba Petero bati twasize abagore bacu, twasize abana, ntacyo muzamburana. Ati hejuru yo kubitaho, kubabungabunga, kubarengera hano ku isi, nzabaha n'ubugingo bw'iteka. Ariko nimuharanira iby'isi gusa muzabura ubugingo. Nimuharanira ubugingo ngo ibyo ku isi muzabyongererwaho nk'umugereka. Wari umufilozofe umenye yitwa Blaise Pascal, simbyibuka neza, ngo yigeze ngo yarasengaga cyane, abantu baramubwira bati ariko uko wirirwa uharanira ijuru nusanga ritabaho. Ati niyo nasanga ritabaho ntacyo nzabaho mpombye,
nzaba narabayeho neza hano ku isi umutima wanjye ugororotse, nzaba narafashije abandi kubaho neza umutima kandi mafasha kwishima, nta kiro nzaba mpumbye. Ariko nirira mukaribaho mwe muzaba mwarahumbye, kuko mwabayeho imitima yanyu ifite ikidodo, kandi muzasanga aribaho muri bure. Guharanira ijuru rero nta kintu biguhombye usibye kibi, keretse rero ikibi cyaba kigushimisha aho waba ufite ikibazo. Nyagasani umugisha amagambo tumaze kumva yera imbuto mu buzima bwacu, kandi amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose asendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.